tugiye kongera twihutishaho gake dushyiremo ya gatatu twabonye uko twari turi guterera gatatu tuzamuka tuduruwa ntago unyegereza nta nubwo wiyegereza uzamuka tuduruwa uku nguku bantu mushyiramo vitensi mwashyizemo ibibaraga biriya bintu ntabwo ari byo. Mwiriwe neza, ni Teacher Sam nk'ibisanzwe. Uyu munsi rero twabategura isomo rya kane, ni isomo ryo kwiga vitensi ya gatatu. Mudajya mbereke neza uburyo vitensi ya gatatu ijyamo duhagaze kugira ngo tuze kubona ukuntu tuyikoresha turi kubigisha gutwara imodoka mu muhanda. Vitensi ya gatatu rero duhagaze ntabwo biri busabe gukandagira amburiyaje kubera ko imodoka yacu irahagaze. Vitensi ya gatatu ni ukuvuga ngo uburyo ijyamo tubanza gushyiramo ya vitensi ya mbere, uyishyiramo wiyegereje ukazamura wiyegereje. Iyi ni vitensi ya mbere nuko twabibonye. Vitensi ya kabiri twabonye ko tumanura iyi roviye tuyiyegereje, imanukira hano ku kibero cyanjye tukamanura tuyiyegereje. Iyo ni vitensi ya kabiri. Vitensi ya gatatu rero ni ukuvuga ngo yo ufata ino roviye ukayizamura gusa ikiyobora hano imbere. Ni ukuvuga ngo ntabwo noneho unyegereza cyangwa ngo wegereze hariya, ahubwo urayifata uku nguku ukayizamura tuduruwa diregite nyine. Ni ukuvuga ngo wowe icyo ukora ni ugusunika iyi roviye gusa ikahita igerayo. Tuyisubiremo. Iyi twabonye ko ari kabiri, iyi tubona ko ari rimwe. Tugiye gusubira kabiri rero tujye gatatu. Gatatu twabonye ko tuyiterura gusa, turazamura gusa ikiyobora. Ni uku nguku dushyiramo vitensi ya gatatu. Uburyo ikoreshwa rero tugiye kubireba muri sirikirasiyo tugiye gutangira gukora aka kanya. Ndabashimiye uko mwakurikiye amasomo ya mbere, mukurikire n'iri ngiri mumenye uburyo biteye, ndabemera byatari. Uburyo vitensi ya gatatu ikoramo ni ukuvuga ngo ikora imodoka iri kugenda. Twabibonye duhagaze, tugiye no kubibereka noneho mu muhanda dukomeza nyine tubereka uburyo imodoka itwarwamo. Uyu munsi ni isomo ryo kwiga vitensi ya gatatu. Nk'ibisanzwe murabona ko aho mparitse mu cyapa, kugira ngo nze kuba nahaguruka hano mu cyapa dukomeza imbere nk'ibisanzwe. Ni ukuvuga ngo murabona ko n'ubundi nambaye sentire yanjye nk'ibisanzwe. Igisigaye nkimara kwicara mu modoka nkambara sentire n'intebe namenye ko isetinze neza, ndakandagira amburiyaje n'ubundi nayikandagiye. Mfate feri y'urugendo hagati, nindangiza nze hano natse imodoka yanjye. Urabona ko imodoka yanjye namaze kuyatsa. Igisigaye ubu ngubu ngiye gushyiramo vitensi ya mbere tuyihagurukiremo. Noneho tugende tureba n'izindi vitensi paka kuri vitensi ya gatatu, dore ko ariyo irabigize isomo rya gatatu uyu munsi. Ntucikwe rero ukurikire cyane kugira ngo hatagira akagucika muri uku gutwara imodoka muri sirikirasiyo. Urabona ko nsizemo ya vitensi ya mbere, ngiye gukuramo ya feri iparika imodoka umwanya munini. Urabona ko turakanda tukamanura. Shyizemo cya kinyoteri cy'ibumoso. Kinyoteri maze kugishyiramo, icyo nkora ndeba muri side mirror ndareba niba nta kinyabiziga cyatangiye kunyuraho. Iyo hari ikinyabiziga cyatangiye kunyuraho bitwara gake kuko ntabwo mpita ninjira mu muhanda, ahubwo ndategereza bya binyabiziga bifite priorite yo gutambuka mbere, ndabitegereza bigatambuka, hanyuma nanjye narangiza nkatitiza imodoka yanjye ndi kuri amburiyaje, noneho nkafata ku kariro mvuye kuri feri, noneho nkagurutsa imodoka yanjye. Ibyo bereka no mu muhanda bamenye, barebe imbere babone ko imodoka irimo iragenda. Murabona ko dutangiye urugendo rero rwa sirikirasiyo. Murabona ko vitensi ya mbere niyo ndi gutwaramo, amburiyaje nayirekuye ubu ngubu ufite akariro. Gutwara muri vitensi ya mbere. Ubu ngiye gushyiramo vitensi ya kabiri, twihutemo gakeya. Ndabanza nongere ku kariro nihutemo, bereke ko imodoka yihuta, twihutemo. Nimara kwihuta ndamanura amburiyaje, nindangiza ashyiremo ya vitensi ya kabiri twabonye ku munsi w'ejo hashize. Noneho ndekure kuri amburiyaje, mfate nanone ku kariro. Murabona ko imodoka yacu ihita ivudukamo, umuvuduko uhita wiyongera, ukiyongera ku muvuduko wa ruriro. Tuvuga urugero niba nagenderaga mu muvuduko wa 40,
uhita uba 50 cyangwa 60. Ukurikirana amasomo yacu kugira ngo ntucike. Ya vitesse ya gatatu rero twabasezeranyije kubereka uyu munsi muri circulation dutwaye, nayo tugiye kuyikoresha. Kugira ngo tuyikoreshe rero, niba narifite nk'umuvuduko wa 50, kugira ngo ushyiremo vitesse ya gatatu, nuko mbanza nkihutishamo gakeya nkafata ku muriro, narangiza nkafata amburiyage nkayimanura hasi ku itapi, noneho nkashyiramo vitesse ya gatatu. Murabona ko misengera ahantu hamanuka. Icyo ngiye gukora, ndarekura ya amburiyage yanjye ngo mane agaferi gake gake. Amasomo y'umunsi urabona ko ni amasomo aryoshye ntagucike. Uburyo dufatamo vura nabwo urabona ko ari uburyo bugezweho, ari ubw'umuntu nyine uzi icyo akora, ntabwo ari ubw'umuntu ugitangira kwiga, ariko nutangira kwiga aba agomba kubimenya byanze bikunze. Tugiye gukata iburyo bwacu, ngiye gushyiramo ikinyoteri cy'iburyo, nindangiza ndakuramo ya vitesse ya gatatu, shyiremo 2, nindangiza shyiremo 1, nata imodoka yanjye nitonze. Dukomeje circulation yacu rero, dukomeje kwiga circulation yo mu muhanda, yo kugendera mu muhanda. Ubu ngubu murabona ko dufitemo vitesse ya mbere, ubu tugiye gusubizamo ya vitesse ya 2. Mwibutsa ko ubanza ugakandagira amburiyage ugashyiramo 2, arangiza ukarekura kuri amburiyage gake gake, iyo hamanuka ugumana agaferi konyine. Tugiye gukatira iburyo ikinyoteri, noneho nkasubiza muri ya vitesse ifite imbaraga, ya vitesse ya mbere, noneho nakata imodoka muri bwa buryo bwacu. Ubungubu dufitemo vitesse ya mbere kuko nibwo tukimara gukata. Iyo tugeze ahantu nyine hari inkomyi, hari amasangano, dusubira muri vitesse zifite imbaraga kugira ngo tuze kubasha gukata aho hantu, tuze kubasha kuhakata imodoka igenda neza, bumva ko nyine igenda neza cyane ku muvuduko muto cyane. Urabona ko turi mu muhanda rero twemerera kwihutamo, ntabwo turagumana ya vitesse ya mbere, ahubwo tugiye gushanja vitesse ya 2. Nanone turongera ku kariro, nindangiza ndakandagira amburiyage, ndeka umuriro, nshyiremo 2 yandi twize, ngo subire ku kariro, ndekura amburiyage gake gake. Nindangiza nongere mfatireho ku kariro, nkomeze ngende. Murabona ko umuhanda ukomeje kutubana muremure kandi ni mwiza. Tugiye kongera twihutisheho, dushyiremo 3. Urongera ku muriro, nindangiza manure amburiyage yanjye ku itapi, mve ku muriro, shyiremo 3, subire ku muriro, ndekura amburiyage gake gake. Urabona ko twenda kugera mu masangano y'imihanda hariya rero, dutangira gupangura vitesse. Ubu tugiye gukandagira amburiyage, dusubire 2, nindangiza nsubize no muri vitesse ya mbere ifite imbaraga, ngende gake gake kubera ko mbona ko negereye amasangano, nenda kwinjira mu muhanda ntarindimo. Murabona ko uyu muhanda ngiye kwinjiramo ntabwo nari nkurimo, niyo mpamvu ndagenda gake gake. Noneho nshyiremo n'ikinyoteri cyaho ngiye kugana. Murabona ko ngiye kugana ibumoso, mbanze ndebe epfo ndetse na ruguru, nahagaritse n'imodoka yanjye, nakandagiye amburiyage ndetse na feri. Ubu noneho tugiye guhaguruka twinjira mu muhanda, ndabona turi free. Nubundi ndaregera amburiyage, imodoka ititiremo gatoya, nindangiza njye ku kariro, fata akariro gakeya, nindangiza ndinjira mu muhanda ngenda gake nkoresha na voro uko twabibonye, ngenda gake. Murabona ko ninjiye mu muhanda ntarindimo ya vitesse ya mbere, kuko ndi mu muhanda muzima, ndayikuramo shyiremo vitesse ya 2, kuko turi ahantu hamanuka kandi tugomba no kugendera muri vitesse zihuta iyo uri ahantu hamanuka kandi heza. Shyiremo na vitesse ya 3,
nindangiza ndarekura amburiyaje ngende fata agaferi gake gake. urabona ko noneho na feri nayirekuye ahubwo ikirenge nyirambika ku muriro. Bantu rero mutinya gutwara imodoka za manuweli, ni imodoka z'isipo, ni imodoka zoroshye gutwara, nimutinye. Tugiye gukata ibumoso bwacu, ndashyiramo ikinyoteri cy'ibumoso, nindangiza nkuremo ya vitensi ya gatatu, nshyiremo na vitensi ya kabiri, nshyiremo vitensi ya mbere iri bumfashe gukata hano hantu. Ariko ndahagarara kuko murabona ko hakiri ibinyabiziga bikeneye, urabona ko amaye inzira, urabona ko uriya w'imbere amaye inzira. Ngiye gukata ibumoso bwanjye ngenda gake gake. Urabona ko bamaye inzira. Mu muhanda turubahana, mu muhanda ugomba kubaha mugenzi wawe. Iyo agusabye inzira urayimuha, iyo nawe bikuri mutanga inzira batanayigusabye. Ntabwo ari ngombwa guhangana mu muhanda, ibintu aba ari amahoro. Murabona ko tukiri muri ya vitensi yacu ya kabiri, kandi murabona ko imbere yacu dufite umuhanda muremure kandi mwiza. Tugiye kongera ku kavuduko, niturangiza dushyiremo ya vitensi ya gatatu. Murabona ko umuvuduko wanjye nawongere nakandagiye umuriro. Ngiye gushyiramo gatatu, amburiyaje hasi, nkashyiramo gatatu, nkahita mfata ku kariro, narangiza nkarekura amburiyaje yanjye mwigendera. Yewe numva meze neza cyane. Banyeshuri beza mukurikire cyane, bantu mutarametiriza imodoka, muze mumetiriza imodoka, muze mbahereze ubumenyi, muze mbakubita amasomo, muze mbigishe gutwara imodoka neza cyane. Tugiye guca iburyo, ndashyiramo ikinyoteri, pangure subire kabiri, shyiremo vitensi ya mbere, kubera ko twabonye ko tugomba kwinjira mu muhanda tugenda gake cyane, nk'abagenda nyine nk'utwaye umumama utwite. Niho ko ugomba kwinjira mu muhanda ugenda gake gake. Murabona ko n'ubundi twageze mu muhanda umeze neza. Gushyiramo kabiri, vitensi ya kabiri idufasha kwihuta ko turi mu muhanda muzima. Namanura amburiyaje nk'ibisanzwe, shyiremo kabiri yanjye, nindangiza kubera ko tubona ko umuhanda ukomeje kuba mwiza, ndashyiramo na gatatu yanjye, ndekura amburiyaje. Amburiyaje nayirekuye, murabibona icyo mfite ni agaferi gakeya, icyo mfite ni agaferi gakeya kabisa. Urabona ko imodoka yanjye iri kugabanuka umuvuduko, ndakora ku kariro kubera ko umuhanda ndimo ukomeje kuba mwiza. Tugiye gukatira ibumoso, ndashyiramo ikinyoteri cy'ibumoso, nindangiza asubire kabiri, nindangiza asubire rimwe, kubera ko twavuze ko tugomba kwinjira mu muhanda. Mu muhanda tutarimo tuwinjiramo tugenda gake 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 gake. Tugiye kwihutaho, dushyiremo kabiri. Murabona ko tugomba gutanga inzira ku kinyabiziga kiri gukatira mu muhanda. Twongera tugahaguruka. Nk'uko mubibona nanone tugiye kwinjira mu muhanda, kandi iyo twinjira mu muhanda tugomba kuba tugenda gake cyane. Ni ukuvuga ngo ubu baransinga amburiyaje ndetse n'akariro muzaza mbibereke. Ni ukuvuga ngo muzafata, murabona ko muri gufata amasomo y'ibanze, ariko muzaza mbibereke namwe mubyikorere, murebe ukuntu biryoshye kubikora, murebe ukuntu kuba wakinjira mu muhanda ugenda gake ari ibintu biba bifite sekirite kandi bidateza ingaru, bidateza icyago. Tugiye kongera kwihutishaho imodoka yacu, dushyiremo ya vitensi ya kabiri kuko twamaze kwinjira mu muhanda umeze neza. Ndamanura amburiyaje yanjye nkava ku muriro, nkashyiramo kabiri, nkarekura amburiyaje, nkongera nkafata ku kariro gake gake. Bantu rero mukeneye kwiga, bantu mukeneye kwiga munafata metirize. Ngiye nkwigisha unafata metirize, ntabwo nkwigisha
nk'umuntu ushaka kujya mu kizamini gusa, nkwigisha unafata maîtrise yo kuba wamenya gutwara neza imodoka. Ni karibu rero, ni Teacher Sam, kandi mbafitiye ibintu byinshi cyane, mbafitiye ibintu byinshi ngomba kubahereza, cyane ku modoka, hahandi uzasoza kwiga gutwara imodoka uri shoferi, ariko n'imodoka yawe wamenya ibyo irwaye, wamenya kuyikanika, ukamenya ibintu irwaye, bimwe na bimwe ukabyivurira, cyangwa se ukajya kwa umukanishi uzi ibyo ugiye kuvuza ibyo ari byo. Tugiye kongera twihutishaho gake, dushyiremo ya gatatu twabonye uko twari turi guterera gatatu, tuzamuka tudruwa, ntago unyegereza nta nubwo wiyegereza, uzamuka tudruwa uko nguko. Bantu mushyiramo vitesi mwashyizemo ibibaraga, biriya bintu ntago ari byo, ntago ari byo kabisa. Kuko ngo vitesi kuyishyiramo ni ibintu biri easy, ni ibintu byoroshye, ni ibintu byoroshye ku muntu wabyize neza, ni ibintu byoroshye ku muntu wabyigishijwe n'umwarimu bisobanukiwe. Gushyiramo vitesi ni ibintu byoroshye. Abona ko tugeze kuri dodani, turapangura vitesi, ndamanura amburiyaje, subire kabiri, subire rimwe. Kubera ko nkomeje kubona ko imbere yanjye hari ikinyabiziga, ndagenda gake gake. Ubwo ndamanura amburiyaje yanjye, fata agaferi gato, ngende gakeya nk'uko mbisabwa. Ahangaha murabona ko atari ahantu heza ho kuvuduka. Bantu rero mwiga mugashyiramo vitesi mukumva birakomeye, umuti ndawufite ngo uze mwigishe vitesi ujye uzishyiramo neza byoroshye, kandi wumve byoroshye. Wa muntu wanze kwiga imodoka ya manuel yumva ngo irakomeye, agashaka kujya kwiga automatique, oya, ngwino wige manuel, noneho na automatique ujye ubitwarira rimwe. Babajene mushaka maîtrise yo kujya mutwara imodoka zanyu cyangwa se z'ababosi, ndahari ngo mbigufashemo, ndahari ngo muhereze amasomo, ngo muhereze maîtrise aho ngaho. Abantu ujye ugenda mu muhanda avuga uti Teacher Sam kabisa warakoze, uzashima nyuma ndabizi, ngwino muhereze maîtrise. Ibiciro ntago biri hejuru, zabaca amafaranga make cyane. Murabona ko dukomeje kugenda gake kubera yuko imbere yacu dufite ikamyo nayo iri kugenda gake. Bantu muhita mushyiramo ikinyoteri ngo mudepase, ndababujije. Birabujijwe kudepasa utareba nko muri metero 200 cyangwa 100 imbere yawe. Ibintu byo kwita udepasa wapi kabisa, mubiveho, biteza impanuka. Tegereza icyo kinyabiziga komeze kigende, none nubona kuri kureba imbere yacyo nko muri metero 100 cyangwa 200, ubona nta kindi kinyabiziga kiri kuvayo, ubona ushyiremo ikinyoteri cy'ibumoso, ubone kudepasa. Murabona ko turi muri twari muri rimwe, kubera ko dufite ikinyabiziga kiri imbere yacu, ariko ubu ngubu tugiye gushyiramo vitesi ya kabiri ndetse na gatatu, kuko urabona ko cyadusize kiri imbere cyane. Urabona ko mise shyiramo na gatatu kugira ngo tugisatire. Noneho kubera ko nangiye kugisatira, ndasubira muri za vitesi zifasha kugenda gake, ndamanura amburiyaje, nsubire kabiri. Ubwo n'umuvuduko ndahita nkugabanya, noneho nsubire ndagumana kabiri, kuko urabona ko ikinyabiziga sindagisatira neza. Ninenda kukigeraho nko muri metero 5, ndasubira muri vitesi ya mbere, noneho nkomeze kugenda gake gake. Murabona ko ngiye gukatira iburyo bwanjye,
ngiye gukatira iburyo bwanjye, ngiye gushyiramo ikinyoteri nagisizemo, ngiye no gushyiramo vitesi ya mbere ifasha gukata ngenda gakeya. Nababwira ati gukata tugenda gakeya ni byiza cyane, birakonta mu muhanda, bituma winjira mu muhanda, bituma umupolisi aguhereza amanota ukwiriye kubona. Ngiye gushyiramo kabiri, murabona ko ngeze mu muhanda njyenyine, ari njye uri mu muhanda imbere mu mukono wanjye. Ngiye gushyiramo ya vitesi ya kabiri idufasha kwihutamo gake. Urabona ko uyu mumotari ari kugenda nabi mu muhanda. Ngiye gushyiramo ya vitesi ya gatatu idufasha kongera kuvudukamo gake. Ndamanura amburiyaje mbibibutse manura amburiyaje, nshyiremo gatatu yanjye, ndazamura hagati hano tuduruba nyine. Ewana ntabwo unyegereza, nta nubwo wiyegereza, uzamura mo hagati, iriyobora vitesi ya gatatu. Ubungubu ndi ku kariro, ariko murabona ko negereje kugera ahantu hamanuka. Ndafata agaferi ngende gake gake, ariko amburiyaje yanjye ndayirekura. Nayirekwe kubera ko ndi mu muhanda muzima. Icyo ndirinda kugenda gake cyane kugira ngo imodoka itanzimana. Murabizi ko umuntu yafashe feri cyane, amburiyaje iri hejuru, imodoka igomba kwita izima, kuko imodoka ya Manuel niko yesitaye. Turakomeza imbere. Urabona ko namaze kugera hasi nyine, narenze hahandi nkwiye kuba ndi kumanuka. Ndahita ngenda mfate ku kariro, kuko ndabona ko imbere yanjye n'ubundi nta nkomyi iriyo yambuza gukomeza kugenda imbere yanjye. Banyeshuri beza mukurikira amasomo yanjye, musharinge video igere no ku bandi nabo bakeneye ubumenyi, bakeneye kwiga, bakeneye kuzaza kwiga kwa Teacher Sam, nabo barafashe ubumenyi nk'ubu ngubu. Ndabashimiye rero ko mwakurikiranye isomo ry'uyu munsi. Ni isomo rya 4 rero, ndabashishikariza kuzakurikirana n'isomo rya 5 n'ibindi tubafitiye byinshi kandi byiza. Muri abanyeshuri beza, ndabemera, mbona mwakurikiye cyane.